Iti mhaka dita no Baramba dituti ese toko kutu umukaniko udutira mukaso tugatwara nyoko w'imbutiki. Harimo amasomo menshi kuri uyu mugani, mwana wanjye, kuko ikintu cyerekeza ku mubyeyi aba ari ikintu gikomeye cyane kandi giteye impungenge. Udutira mukaso rugatwara nyoko, harimo isomo ryo kwitondera ibyo umuntu akorera abandi, kuko ingaruka zabyo nawe zishobora kumugeraho. Umugani kandi ukagira ibisobanuro bindi twakwita iby'inyongera mu ndema mu turemajambo tugize uwo mugani. Kuvuga ngo urucira bivuga ikintu cyangwa ikibazo uteza cyangwa amahano utegura ngo agere ku bandi. Naho mukaso ni umuntu ubanwa nk'utari uwawe w'amaraso, ariko hashobora kuzamo nabo mu muryango nko mu kazana, umugeni cyangwa abandi ndetse nabo muvukana. Naho nyoko birumvikana ko ari umuntu wawe w'ingenzi utakwifuza ko amakuba amugeraho. Niyo mpamvu baca uwo mugani. Byarashe ndora mwana wanjye, rero tugira impaka duce n'ubugingo.